akose ngo nuko umudugudu ataraza ubundi nta n'ikindi kintu twatuganiraho natwe ngo twiyungure ibitekerezo. Ikintu waganiraho ni ikintu kimwe. Mwibuke ko turi mu minsi mikuru. Umuntu utitwara neza mu minsi mikuru birarangira ari muri gereza cyangwa ari gakoma. Icyo cyo muguye kucyitaho. Gaspari baramushyinguye ejo bundi. Baramushyinguye. Ubu muri iyi minsi no bwaranumye. Utakwitwara neza. Iyi menshi tunyuzemo isize bwumye bwarabaragaye rwose utembera gatuva iwanyu ugaruka mu nda arimo kuzoga. Ntabwo kanya baguhita bagura. Dare gasaga ugenda utoragura utuntu kose. Icyo nicyo kizakugonga. Wowe uhura n'umuntu ngaha kembe ngaha urwagwa hose ugenda uryagagura urwagwa rwo rubankuraho na byeri. Sibyo navugaga ejo bundi uzabirinda. Urwagwa nimbe na byeri. Umudugudu utegereje ari hegiye twategereje. Oya mudugudu we ariko nahazira arabaza ariko natwe twakora tuganira ku bindi gute tukayisuza kandi tukanayira. Ubundi agiye kuvuga ku bijyanye n'ibiki. Buriya nayo ni iminsi mikuru agiye kutubwira. Benjamin we nabonaga bari kumwe Benjamin imeruka ya kandasiyemo akantu gatukuntu banza ari iminsi mikuru. Wereka mwibuke ko bagiye kuvuga ku by'inka se tuzabaga ni sinzi ubanza ari cyangwa se akaba ari ikibazo cy'amafaranga y'amatsinda y'amashyirahamwe. hari abambuye se harimo abantu bambaye amafaranga y'amatsinda y'amashyirahamwe kandi natwe turebye neza natwe wasanga ari abo turimo hano. nta mudugudu nayo yaje umudugudu nuko niyo ushaka kutwiyicira ntageze baba we ariko rero urashaka kutwica tutari umudugudu namaze kubigira wenda uretse ko ari umuntu batavuga mu bayobozi none sano iyi ni rihapuri hano kuri uretse ko ari umuntu batavuga mu bayobozi ariko ino parikingi turahitangwe uretse ko mwahageze mwakagira imana guparika neza ntibikize ikinyabiziga uparika ibintu ni bibiri urisubiraho cyangwa wigure ku buyobozi nawe ugenda ubigihaze kandi wasanga uje wasinze wari gusanya na bya bihazi ambihazi kwace mu mudugudu wawe umusani wari utwishe tutaribona mudugudu uko wari utwirangirije ko ndetse wenda ko hari ibintu umuntu abatabwira umuntu ko ari umuyobozi ako ngende bye mbona uyu mudugudu acoma ntabwo byaba ari uko gusa ndetse mubona ibintu akora be ari byo abantu bazirebije mwiriwe neza wewe ni hakabanga ariko mu gatuza koko urubyiruko ntibagiwe nuko banavuga avuga ngo dutere imbere twiteze imbere kandi twikorera urubyiruko dutere imbere twiteze imbere kandi barabyibagiye twataye umutwe tumwanya tumaze hano ni munini witonde namwe nago mu twataye ubwenge mudogo amahirwe yanyuma tubwire tubikora baravuga ngo niyo nimvuga ngo urubyiruko mujye musubiza muti dukora n'umurava dutera imbere dutere imbere twiteze imbere kandi twikorera urubyiruko dutere imbere twiteze imbere kandi twikorera umudugudu wacu rego undi iyo utasangiye na baba rero ikintu cyari kinzanye kubabwira ubona ko tugiye kugera mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunani babyumvishe bigira bite bisoza umwaka usanze ko kantu ariko twari turi ndagira ngo rero muzitwararike dore bari ubugome bari ibintu by'uburozi bakakwica bakakurangiza turabimenye babyumvishije neza ibintu mudugudu ari kuvuga nibyo ubona uyu murenge wacu wuzuye urubyiruko rungana uku nguku abari ibibazo bahombye kandi hari byinshi twifuza kugira ute kugeza ibintu usanze tuvugaho ni saga inzoga kuva ku nzoga byaramunaniye ihangane wende muri imitsi bari kuzirogerana ugahita upfa burundu mwabyumvishe uko nemaze kuyiga mu kanya wasanga ari mpamvu narimo kumva neza nanibagiwe yasaga ugomba nawe gusubiza ubwenge ku gihe reka ngiye kujya kwirukisha kandi nanone mukamenya ngo niba mugiye gukora n'ingendo mutega abantu batasinze iminsi mikuru barasinze nk'abamotari nabo batubagaruka gutwara abantu basinze uramutwara akava kuri moto akikubita agahita agagara agahita nibyo Benjamin turi kujyana hari ibintu dukwiye kureka nanjye na Benjamin turatuma kudutunga ngegera rwose ubusambusa n'uwo bagenzi bawe bakwicira rero umusore mugenzi wawe buriya ntabwo abantu tukumva ibintu kimwe umusore mugenzi wawe aragupatana ni rimwe atakura bibi
bigakukarangira inkweto nziza waguze utayambara ishyari cyo bita ishyari cyo bita ishyari nka cya cyangwa ejo naravuye kugura cyose upfuye nahita nyambara naza ntabwo n'icyambaye nziyambarira ariko pacanga urumva ukuntu abantu baba batekereza ngo upfuye icyango cya yacyamba rwose nziyambarira pacanga ndabihinduye ubwo rero kiriya cyangwa kibore cyangwa kiriya cyambare mu minsi mikuru hari ikindi se hari ikindi nkajya mbabwira njye najya ibyo ngibyo ku karere bari banyohereje ngo nze muguru se byari byo gusa waduteranyije hano nzi ko mugiye no kutumarira ikintu tuzajya kubona no kuri noheli kugira ngo muvuge ibijyanye murajya wenyine yanga se twari kuzababagirana wasanga mu mudugudu bayamuhaye akayatsinda hariya gashyitsi se irane yaratwaye yanga yarayibye meruka twari neza madarina ntabwo iby'inka mwabitubwiye gashyitsi cyangwa waramwibagiwe gashyitsi ko none narigeze sinabona ese yiba ni ukuri kw'Imana pe Ntabwo nyine mfite ikibazo muzihangane cyakoze hari sumbirigi zingahe niba twaziranje tukazibabagira sumbirigi kuva ryari sumbirigi zigaburirwa abasore bangana sumbirigi niyo zaba 5,000 zahaza abasore bangana uko hoja ubusumbirigi cyiza cyabwo aba ari bwinshi ariko none karanatumba numvise ngo kanavura bwacyo wasanga yenda ngiye korohera agasumbirigi kavura bwacyo umudugu akirakora ahangaha buriya sumbirigi kajwe sumbirigi kamwe basi njye narihaye ntabwo narya sumbirigi ubusumbirigi udufashe nk'iki ningwa na nyiraho ari mugenzi wanjye nzamufungira oya nawe se ibintu bya sumbirigi nawe dusuzuguye oya wenda uretse ibintu umuntu yitegura umwaka wose sumbirigi ko nanone kuba babwiye ko gashyitsi imbeba nk'agashyitsi yarayibye abayobozi mugira amafaranga mushaka uko ariko ikintu umuntu yasumbirigi iyo uyibaza ugashyira mu tuzi tw'akazuya ziratumba irabyimba ntabwo ari kimwe mudugu ako mudugu genda no udufashe nka nyirahuku nayo y'igihomora atari niyo kurugo none se wagira ute ko ahigendeye nta kundi twagasumbirigi ko mwamwitoreye wakoze ku aya none adusezera si ubwo tumanye genda tuzajya sumbirigi nta kibazo ubwo nzi kugiye kuvuga akagingo k'inka muri kupanga ariko reka nze cyangwa idomoro y'urwagwa nabyo bitugiremo reka nze mbakorera ubuvugizi ugabura kuba twarakugira icyizere tukagutora tuba tugira ngo tugerere aho tutabasha kugera ariko reka nze mbanze mbavuga na ya ruswa leta turayivuga ziba zakwisherega uwazinyweye nyine na ya ruswa leta turayivuga umudugudu babaye ba mudugudu biriye n'ibisabo uriya ruswa cyarayiriye ikintu maze kubona cy'uyu nguyu nta terambere azatugezaho iterambere yatugeza kandi iyo bagiye kumutora mbivuga ubundi kuva ryari umusinzi ayobora nese mudugudu ba mudugudu we afite moto ni bangahe mudugudu yahise agura moto si ruswa se njye nari mfite amakuru ko baduhaye inka muri uyu murenge uriya mudugudu yayihiritse mu murenge se nyine uravuga imwe ukagira ngo ni imwe ni inka batanze mu mirenge none buri mudugudu wemerewe inka iyo rero baduhaye twebwe gashyitsi yayibye inka yaje ejo nimugoroba gashyitsi uretse impamvu yatinze ntuyibona nyumva ariko ntabwo yashoboye ni kuvuga ngo iki ni kuvuga ngo ugiye ngo babahaye inka ngo ugenda yirya ubwo niyo wayikawe ko nta kibazo kuri uwawe warya se ninde wajure amezi 2 ngo nguze moto reka navuga ko amezi 2 tuyobore neza ntabwo navuga ko amezi 2 wenda bizi ako kwikawa reka duhura yo ku muhanda duhura yo ku muhanda ugiye kugurisha ikawa none ibintu ndi kumva muvuga ngo ngiye ngo oya iyo umaze gushuduka ahita wikoza ku kamonyi kuri sako reka tujye tubabyiza ukuri ni nasize mbwiye cya madarina ngo uyu munsi turarya akantu ubwo si ubwo saa ahita ambwira ngo niryamire byanze nibyo byose mugumane n'inama zacu ako se Ruta none se ubwo wowe ugiye kugenda mbere y'umuyobozi ubikora gutyo oya Ruta we kwivumbura nyine reka mudugudu wagende kayigenderere ko nyine ibintu abudu twagira ukuntu twe ko twazana ngo muhanda mwiza kagusenura kubika byo muhanda kugera y'amahoro madamu ariko ko tudaherukanye araho nta mahoro nakugira impuhwe badakwiye kuzigirirwa kuko ndababwira ibyo nazabagezaho narabyanze inka mwaduteganyije warayiriye nzaza kubisurira ntaribi iyo moto iyo moto wani day izakubika genda simba mbona utanayizi rero umudugudu urumva umudugudu genda
se mutigize bakagwa ibigoryi munsi y'umuhanda mutigize ibigoryi ngiye muno nta kintu nabagezaho reka nkubwire tugiye kujya kwitorera ntuza tujya kwitorera akabanda uyobora uriya musaza umudugudu no nawe inzira yawe ntabwo twayishobora kabanda nta kirego cyo kiri kumukurikirana nko muri ese mudugudu uriho umusatsi wikoreye ubu tuvugaze ure tujya kugura menshi ushireho cyo kiransinda ariko umudugudu cyo wenda kiransinda uzi ko wajya ukaturushamwa turitorera akabanda none se umva mugire iminsi mikuru myiza ariko mudugudu wacu iriya ndaye ujya wowe ibyo byo mukwiye kubyigaho ariko rero nimugira n'amahirwe yo kuba mwamukura mugire mu bitekerezo oya nakomeza yirire tureke iminsi yakwisunika ibyo turabigwa nayo iminsi mikuru irangiye ariko burasa acunga umutekano oya ntacyo burasa acunga umutekano we ukanya ndakubona ku kabenza arahe n'uwa mugenzi we kandi muga gucunga n'umutekano w'indazanyu ariko nimugoroba uza ko ndatujye kurara Rutayisire cyangwa wagiye wenyine sha muri neza afite uburozi yaranditse